niba uri gukora aya makosa uyareke. Kandi ndabizi ko uri busangemo kimwe cyangwa byinshi gishobora gutuma n'ubuzima bwawe bw'ejo hazaza bwangirika, kandi ari utuntu twa fake dutoya cyane turi gutuma ibi bintu nyine ubu buzima buri kukugora. Cyane cyane njye kuvugira abantu bo muri za 20 na kugera kuri 30, aho ngaho niho hakorerwa amakosa menshi atuma ubuzima bwawe bwose bwangirika. Niho amakosa menshi akorerwa, niho decision mbi zifatirwa, ugasanga biragukurikiranye mpaka ushaje. Ufite inshuti nyinshi cyane zidafite akamaro. Ni ukuvuga ngo tangira wige kumenya inshuti nyanshuti, numara kujya ubyitaho bizagera igihe noneho n'umuntu muzajya muvugana uwo munsi aribwo bwa mbere muhuye uzajya uhita umenya ngo uno muntu biri kujya ahantu heza cyangwa biri kujya ahantu habi. Bugana n'umuntu gatubi detecte ngo tumenye ngo uno muntu ari toxic, uno muntu ari positive, uyu nguye azangeza kuri iki ngiki. Tangira wiga ku kintu cyo kumenya inshuti zizakugeza ku kintu n'izitari kukugeza ahantu ndahamye. Ufite inshuti nyinshi zidafite akamaro. Icya kabiri, urimo urata amafaranga ku bintu bidafite akamaro. Ntabwo bivuze ngo amafaranga menshi cyane ngo wabonye mu miliyoni zingahe oya. Buri mafaranga ubonye, buri giceri niyo cyaba ijana, shakaho makeya yo gusavinga nibwo agenda yiyongera, sibyo? Niba nta gatima ko gusavinga n'igiceri kimwe ugira, iryo ni ikosa rinini cyane kandi ryagukurikirana ubuzima bwawe bwose. Uvuga ngo niba ubonye uduhumbi ijana, hita utekereza mu bantu nzi bakora, mbese ko nzi ko hari abantu batangirira kuri makeya bakora ka business, mu 100,000 ni iyihe business nakora? Ndabizi ko zihari. Cyangwa ugasanga hari umuntu ukora ikosa ryo kumva ko wenda ijana ngo ni makeya nta kintu yangezaho, ntusevinge na gato, ugasanga urayariye yose uyanyweyemo inzoga. Iryo ni ikosa rikomeye. Irindi kosa, kutumvira umutimanama. Kutumva umutimanama, ubundi mu cyongereza babyita trusting your gut. Ni ukuvuga ngo hari akantu kakubwira ngo wikora iki ngiki. Umuntu araguhamagaye ngo ngwino ngusohokane, mfite amafaranga ngwino ngusindishe. Mu mutima wawe byanze bikunze, niba uri umuntu wese arakagira, twe abakristo twebwe tubyita Holy Spirit cyangwa se umwuka wera, tubyita umwuka wera. Ariko n'abandi batari abakristo barakagira ko kantu ko kumva ngo wikora iki ngiki. Cyane cyane ndabwira abo muri za 20, hari igihe ugeramo ako kantu ntikabe kakinaza, baguhamagara ngo ngwino tujye ahangaha, ukabura urahurudutse uragiye. Ntunatekereje ngo koko hano hantu mpage, cyangwa nyine ugasanga ako kantu karagiye kuko ntiwagahaga agaciro. Mbere yo gufata decision iyo ari yo yose, yaba intoya cyangwa idini, ukwiye kubanza gutekereza icyo umutima nama wawe ubitekerezaho. Iri ni ikosa rikomeye abantu bakora, kuko ako kantu kaba gahari. Niba utari wamenya gufata decision, sibyo? Ukeneye. Mbese abantu bose twese dukeneye abantu bakuze, sibyo? Niba uri muri za 20 ukeneye umuntu, uri muri za 30 uri mu nzira. Wongera ubitekerezeho, kuko ntabwo abari muri za 30 bose bari mu nzira ushaka kugeramo, aho ukeneye umuntu uri mu nzira yaho ushaka kugana. Ni ukuvuga ngo niba ari umuntu, wenda tuvuge niba uri muri za 20 cyangwa uri muri za 30, ukeneye umuntu uri muri 40 ufite business, niba ari business ushaka gukora, ufite business umanaginga amafaranga ye neza cyangwa iki nyine, niba muri decision making ukeneye umuntu wakugereye aho ushaka kugana, uzajya kugira inama, sibyo? Wenda uri umukobwa uri muri za 20, ukeneye umuntu umumama wubatse nyine. Ariko nabwo sinkubwiye ngo ni bose, nabwo ukeneye kuba wise aho ngaho kugira ngo umenye umuntu koko wakugira inama, sibyo? Ukeneye umujyanama wageze aho ushaka kugana, sibyo? Noneho niba uwo muntu utamufite, iryo ni ikosa
ukora niba uwo muntu utamufite uramukeneye kuko abafite ama experience aba yarahanyuza aho ngaho uri hari ikintu ashobora kukubuza ati ntukore iki ngiki wagikora ugasanga koko ibyo yakubuzaga bikubayeho ibyo yakekaga birabaye kubera ko aba yarahanyuze kandi kosa abantu benshi bakora ni ukugumana n'abantu bari toxic umuntu uri toxic ameza ate ni wa muntu utanga comment mbi gusa utajya uvuga utajya complimenting abantu wa muntu utashobora kukubwira ngo wow ngo you did it urumva udashaka kugwa congratulations ahubwo uhora kubwira ngo eh ngo se ngo ibyo ni ibiki cyangwa akakubwira ngo nguye myendambaye mwimezite cyangwa akakubwira ngo bihe ngo ibiki ngo ubwo se ngo urabona ngo iyo university uzayirangiza urabona iyo business ugiye gukora izacamo nyine umuntu uhora agustressa kubwira ibintu biri negative nta gukeneye gutindana nawe uwo ngo mureke sibyo kandi iri ni ikosa abantu bakora ukabubizi ngo no muntu ameze gutya ari kugasanga still uracyahenging out nawe sibyo abantu bari toxic ntabwo bakeneye abantu bagushira down ntabwo bakeneye sibyo hari nk'umuntu nyine nka muri ndakomeza ntango ngero y'imyaka ndimo kuko ndayikunda ni ya myaka yohani ituma iguha freedom yo mu mutima keretse icyo udashaka kwiga muri 30 umuntu aba yamajije kumenya ibyo byose ni ukuvuga ngo hari nk'igihe ubuzi nyine ubuzi kumenya ngo no muntu naza nituba turi kumwe turavuga kuri ibi ngibi uyu nguyu tuvuga kuri ibi urumva ububizi nyine ni ukuvuga ngo ukwiriye kujya through inshuti zawe ukamenya ngo iyi ngiyi iri toxic imbwira ibintu bibi imbwira ibintu byo kunsha intege gusa sinyikeneye niyo kunshira down nta hantu wagerana nawe uwo muntu so guforsa relationship tuvuge ngiye kuvuga nk'urugero rw'umuntu wenda nk'umukobwa bamukatiye sibyo ugasanga noneho bagukatiye urimo uraforsa ngo urashaka ngo uwo muntu ngo wagukatiye urabizi yagukatiye wenda aguciye inyuma cyangwa agize gute wowe ugiye uragerageza ngo ndashaka ko ngo yongera kankunda ngo ibikingo n'ibiki ugaforce cyangwa ukamuhamagara buri kanya cyangwa nk'umuntu akwatse nimero ugasanga ni wowe uhise umuhamagara urashyushye tubireke ibyo bintu byo guforsa uforsa relationship sibyo for relationship iri supposed kuba iri natirere birikora ntago relationship irikora ntago by force niba uri gutakaza imbaraga zawe kugira ngo umuntu agukunde aho ngaho urimo urakora amakosa akabije sibyo uri gutakaza imbaraga uri gutakaza igihe uri gutakaza amafaranga uri gutakaza iki ugasanga nyine uri gubiforsa kandi uwo muntu nta biri muri kubibona nta kintu gukorera nta kintu uri gukuramo nyine ariko ugasanga uracyari muri ibyo bintu ibintu byo guforsa tubireke tubivemo uracyita ku by'abantu bari bugutekerezeho mbere yo gufata intambwe gutera intambwe ya mbere ngo ukore ikintu kuvuga n'urugero reka ntanga urugero rwa cano mbese muri maji umuntu yagiye gutangira cano hari n'igihe byo uhita utekereza si ubu ngubu abantu baza subscribing abantu bazajya kuri muri nkiri kuri subscribe nimwibagirwa gukora subscribe nyaboneka nimwibagirwa gukora subscribe umva nyine wajya nko kuyikreya ukumva nyine ari byo bya bindi nkubwira abashuti bawe b'inshuti nyanshuti bakakubwira ati nyamara byaca mukora cano kuko ndabona ubizi uzi guteka uzi kugira gutya izashuti zindi zikakubwira ngo ngo kongo nge ngo cano ngo ngo komana ngo ariko ibyo bintu mama uvuga ni ibiki ugasanga nyine hari abakubwira bakutera inkunga y'amasengesho banagutera inkunga yo kuguha kuraje harabagushira down n'isi noneho wowe kwa kundi gutekereza iby'abantu bagutekerezaho iyo bikujena cyane bituma nta kintu wageraho
kuvuga ngo uhita utekereza subu abantu bazakora subscribe ubusa abantu bazankunda usiki bigatuma utinda gukora gutera intambwe ya mbere gufata ya mbere gukora ikintu kandi gifite aho kizakugeza gifite icyo kizakumarira ugasanga witaye ku by'abandi bari buvuge ariho hahandi ntukeneye iby'abantu bakuvuga babandi ba rubanda bakuvugaho ntago ari ngombwa kubiha agaciro ikindi nkwijeje nuko ni wuzuza 30 yewana uzaba warabimetrije n'umuntu ba urabana kwa kundi ukomentinga nko ku ifoto wenda yandera harya Shadiburi afite 30 ntago mbizi niba yigejeje ariko kwa kundi ukomentinga nko ku ifoto y'umuntu ukavuga ati nk'iki kintu kiba kiri mu biki cyangwa ukamuvuga nabi iyo ari muri za 30 cyangwa yarayirengeje trust me ntago bimutwara igihe cyo kubidijera cyane nkuko waba uri ukiri muri za 20 sinzi mbanza hari ibyo nishizemo ariko kudijera nyine iby'abantu bakuvuga birakorohera cyane iyo utanabyitaho nyine wibyitaho menya ko abantu hari abantu bari naturally muri nature yabo bari negative bavuga ibintu biri negative gusa ba commenting ibintu biri negative badashobora kubona icyiza mu muntu ibyo byoshobora ugomba kubimenya ko bibaho rero ntugomba kwita ku byo abantu bakuvuga abantu bakubwira ngo ngo ibiki n'ibikingo ubwo se ngo ibyo ugiye gukora mu bishye urumva ntubikeneye ibyo ngibyo no kumva comment ziri negative menya ko nyine icyambere ugomba kumenya icyo umutima wawe ushaka igituma wishima ikizaguteza imbere kizatuma future yawe iba nziza nta kindi ntago keneye abo bantu bakuvuga bakuvuga ibintu bibi ubundi urabashakiritse irindi kosa noneho rikomeye kandi nzi ko okay nange nigeze kurigira ariko mbere nyine nyuma yo kumenya ko biri ngombwa kudakora ibi ngibi nahise ntangira kubihindura iri kosa uri gukora ni uko utazi nta cyerekezo uri kurema urumva ni kuvuga ngo hari mu myaka ushobora kuvuga ati mu myaka 10 nshaka kuba ngeza ahangaha bigufasha no muri decision uzakora amafaranga uza savinga byose bigufasha nyine kugira plan y'igihe kizaza kandi kirekire mu gihe kirekire sinkubwiye ngo plan ngo yo mu cyumweru gitaha ngo plan yo mu kwezi gutaha plan yo mu myaka 10 ntayo ufite nibicyo kintu ugikora niba udafite plan yahazaza kandi hakera ntago uri nta kintu mbese byakumarira mu buzima ukwiriye kugira plan ya hazaza kandi y'imyaka myinshi ukamenya ngo nkeneye kugera hanga nkeneye kuba business yanjye imeze gutya ihagaze gutya nkeneye ko nzaba meze gutya na gutya ndabizi ntago wenda ibintu ntago twe ntago ibyo du planninga byose ariko tubigeraho ariko biguha courage kandi noneho hari no na verse yo muri bibiliya muri mu migani 16:9 aravuga ngo umuntu agira nyine mbese agira urugendo rwe atekereza urugendo rwe ni ukuvuga ngo utekereza aho ushaka kugera ariko Imana niyo iguha uburyo ugendamo niyo iyobora intambwe zawe kuvuga ngo ikuyobora intambwe ikuyobora intambwe zikuganisha aho watekereje sibyo niyo mpamvu rero ugomba kugira plan ukamenya ngo niyo mpamvu ukwiye kugira plan ukanayisengera niba usenga ukanayisengera ukamenya ngo ewana ndashaka kugera kuri iki nshaka ko Imana ingeza kuri iki nkagisengera narangiza Imana noneho ikayobora intambwe ni ukuvuga ngo buri munsi uko bukeye nuko bwije ikagenda ikugeza ku cyo wayisabye ku byo watekereje mbese ni ukuvuga ngo ukeneye plan ya hazaza niba hari kimwe cyangwa bibiri cyangwa byinshi wumvishe naba nakuvuzeho
wowe ugende wicare turi twenyine ubu ngubu ndakeka hari uri kureba iyi video uri wenyine ugende weherere hamwe uvuga ati muri ibi bintu bavuze muri ibi bintu Celine yavuze iki ngiki nicyo nkora rero reka ngihindure ubu ngubu kuko ni ibintu bishobora kwangiriza ubuzima kandi noneho uracyafite umwanya wo kubikosora murakoze cyane rero imana ibahe umugisha bye bye.